Papa Francis yavuze ko katoliki ubu igiye kuba une religion moderne et raisonnable niba nabivuga mu France, a modern and reasonable religion. Religion idini rigenda none ku bitekerezo nakwita bizima kandi bigezweho. Ibi bigomba gukorwa kuko hari impinduka nyinshi ku isi kandi sigende ihinduka ngo igihe kirageze kugira ngo tuve muri bya bindi byose bya intolerance twavuga ko bari ya tutabemera cyangwa biri tutabyemera igihe kirageze ngo tubivemo tugomba kwemera ko idini nyakuri rigenda rihinduka buri munsi ukuri ntikukira ukuri ahubwo kuri kugenda guhinduka kuko ukuri si ikintu cyanditswe kwibuye kugira ngo kitazavaho yakoresheje ijambo zivuga ngo la vérité n'est pas absolue, truth is not absolute or set in stone. Aravuga ngo ukuri si ikintu kidahinduka, kurahinduka ukuri kandi si ikintu bashize kwibuye ngo bacyandike ko kitazahinduka. Avuga ko ngo ndetse n'aba ate bariya batemera Imana tugomba kwemera ubu none uko nabo bayemera idini ryabo tukaryemera ngo bafite icyo bita ngo they acknowledge the divine baremera nabo ibyijuru ngo mubiciye mu bikorwa byabo by'urukundo bakora bafasha abantu bagirira neza abantu ngo biriya biragaragaza ko ba ate bamwe batemera Imana bayemera kandi tubashigikiye ngo kandi ngo kubwe ibikorwa byabo ibikorwa byiza bakora ngo barimo baracungura ubugingo bwabo izi ni statement zikomeye za Sociedad Vatican ngo they are becoming an active participant in the redemption of humanity ngo aba batemera Imana ariko aba bafasha abantu bita ku bantu ngo nabo barimo barafasha Yesu gucungura abantu ngo through humility ngo duciye mu guca bugufi kwibaza mu mitima yacu dusenga tureba ngo twamaze kwiyemeza ibingibi muri iyi minsi twari tugize hano ngo twiyemeje ko itorero ritagomba kongera kwemera ko umuriro ubaho. The church no longer believes in all literal hell where people suffer. Dukuyeho ikintu twavuga ngo umuriro ubaho nta ukibaho. Kuko ibintu byahindutse ibintu byahindutse gute ndagira ngo mbasomere inkuru ivuye Vatika ubundi katolike ni itorero rinini rigize abakristo dufite icyo duhuriyeho kuko twese twemera Kristo ariko rero ibintu byahinduye isura muri Vatican kandi igihe cyageze kugira ngo abakristo mwitegure gutotezwa ngiye kubaha raporo ntoya ivuye mu bakardino ababishop ndetse n'abateoloji bakomeye bari bagize hafi amezi atandatu muri Vatican barimo biga uko bagiye guhindura ibintu ndagira ngo mbahe raporo ntoya ku byagezweho ibabaje cyane hashize amezi atandatu abakardinali aba efeke n'abateoloji bakomeye bari bahuriye bose i Vatican kwigira hamwe uko bashobora kongera kuredefinisa cyangwa se gutekereza ubushya kubijyanye n'imyemerere ya katolike n'ibindi bitari bisobanutse ibyo bita dogme donc Catholic doctrines and the dogmas.
dogme no kuvuga ngo ni ibintu bimutabaza. Iyi bayise yari konsile ya gatatu, Third Vatican Council. Iyi konsile cyangwa se ubumwe bwari buhuje abakardinale bakomeye n'ababishop. Hani Burundi ni muragira umukardinale. Congo yonyine rifite cardinale. No kuvuga ngo ni hierarchy n'inzego zo hejuru. Iyo bagiye kuvota cyangwa se gutora pape abakardino niwo bajyayo. Ikonsile ya gatatu yaje ikurikiye cyangwa se ishaka kuzuza igikorwa cyari cyararange kitabashe kurangirwa kurangizwa na konsile ya kabiri yabaye mu mwaka w'1962. Ikonsile cyangwa se ubumwe bwari inama ikomeye y'abakuru ba kiliziya ku isi bari bagiye kudetermina kuvuga ukwejo idini rya gikristo rizaba rimeze. Pape Francis yavuze ko bagiye kurangiza iki gikorwa kitabashe kurangizwa na konsile ya kabiri y'i Vatican, ariko ibi byababajwe n'abantu benshi bagifite imyemerere ya kera, icyo abo bita abatraditionaliste cyangwa se abakonservateur, ubwo niba abandi bakiri ku mahame ya mbere ya kera byababaje cyane kandi bavuga ijinduru, ariko iyi siyo n'abayirimo benshi banejejwe n'imyanzuro yavuye i Vatican. Ndimo ndasoma amakuru yatanzwe n'ikinyamakuru cyitwa Divest Chronicle cyo muri Arizona, donc gikoresponda ni Vatican. Ubu isi yabaye partage yagize ibibazo. Abantu bamwe barimo baribaza aho tugiye kugana, abandi baravuga ngo kiliziya noneho niyo ikiba kiliziya. Kameme igize ibyiza kuko yifatanyije n'isi kugira ngo tubane. Iyi nama ya gatatu cyangwa se Vatican Council ya gatatu, iyi nguru niyo ku itariki 5/5 z'ukwezi kwa 12 niho imyanzuro yose yarangiye, donc muri uku kwezi. Papa Francis yavuze ko katoliku igiye kuba une religion moderne et raisonnable, niba nabivuga mu gifaransa, a modern and reasonable religion. Religion idini rigenda none ku bitekerezo nakwita bizima kandi bigezweho. Ibi bigomba gukorwa kuko hari impinduka nyinshi ku isi kandi sigende ihinduka. Ngo igihe kirageze kugira ngo tuve muri bya bindi byose bya intolerance, twavuga ko bariya tutabemera cyangwa biriya tutabyemera, igihe kirageze ngo tubivemo. Tugomba kwemera ko idini nyakuri rigenda rihinduka buri munsi. Ukuri ntikukiri ukuri ahubwo ukuri kugenda guhinduka. Kuko ukuri si ikintu cyanditswe ku ibuye kugira ngo kitazavaho. Yakoresheje ijambo zivuga ngo la vérité n'est pas absolue. Truth is not absolute or set in stone. Aravuga ngo ukuri si ikintu kidahinduka, kurahinduka ukuri, kandi si ikintu bashyize ku ibuye ngo bacyandikeho kitazahinduka. Avuga ko ngo ndetse n'aba ate bariya batemera Imana tugomba kwemera ubu none uko nabo bayemera idini ryabo tukaryemera, ngo bafite icyo bita ngo they acknowledge the divine, baremera nabo ibyijuru ngo mubiciye mu bikorwa byabo by'urukundo bakora, bafasha abantu, bagirira neza abantu, ngo biriya biragaragaza ko ate bamwe batemera Imana bayemera kandi tubashigikiye. Ngo kandi ngo kubwo ibikorwa byiza bakora ngo barimo baracungura ubugingo bwabo. Izi ni statement zikomeye za Soci Vatican. Ngo they are becoming
an active participant in the redemption of humanity. Ngo aba aba batemera imana ariko aba bafasha abantu bita ku bantu ngo nabo barimo barafasha Yesu gucungura abantu. Ngo through humility duciye mu guca bugufi kwibaza mu mitima yacu kudusenga tureba ngo twamaze kwiyemeza ibingibi muri iyi minsi twari tugize hano ngo twiyemeje ko itorero ritagomba kongera kwemera ko umuriro ubaho. The church no longer believes in all literal hell where people suffer. Dukuyeho ikintu twavuga ngo umuriro ubaho nta ukibaho. Ngo iyi doctrine y'umuriro ngo iragenda igatandukana nibyo twemera ngo nurukundo infinite love of God. Ngo iri jambo rivuga ngo haba umuriro wo gutwika abantu ni ijambo rihamanye n'Imana igira urukundo rutarangira. Imana si umucamanza ahubwo Imana ni umugenzi w'umuntu kandi Imana ni urukundo rukundi sios. Imana tishinzwe gukondana abantu siko kazi kayo ahubwo ni uguhobera abantu. Ngo ibya Adamu na Eva ni imigani fable, like the fable of Adam and Eve. Ngo biriya ni imigani ibi birimo biremezwa ndagira ngo mubyumve n'umulideri uhagarikiye aba Kristo idini ryose gitwa gikristo kwisi. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Ibi byavuzwe n'abakardino bose n'aba bishop n'aba teoloji bakomeye ba katolika. Ngo nkuko Adamu na Eva ari fable fable donc ni imigani ni voilà. Ngo ni nako n'umuriro nawo tufashe ni kumeze nawo ni imigani. Umuriro ni metaphor donc ni inyito yenda kuvuga ibindi ariko siwo ni bigereranyo. Bariya bapfuye bose imitima yabo itegerereje ahantu kuzahura n'Imana y'urukundo nta kibazo bafite. Pope Francis declared ngo yabideklaye icyakoze ku bantu cyane niko bavuga hano in a speech that shocked many. The Pope claimed muri diskuru yabashe gushoka abantu bamwe bamwe ngo yavuze iki kinyamakuru ndimo soma si kinyamakuru cy'abakristo ni kinyamakuru cy'isi. Nikiya makuru cyisi ngo amadini yose nayukuri. All religions are true. Amadini yose nayukuri kubera ko ukuri kuba mu mitima y'abarya bose bakwizera. None se ukundi kwimushaka nukuhi? Mu myaka ishize ishengero kiliziya ryagize igihe kinini ribabaza imitima y'abantu. Kiliziya babaje imitima y'abantu icyo yita ngo ni morally wrong, ribesha abantu kubijyanye n'ibyaha. The church has been harsh. Harsh ni ukuvuga ngo ishengero ryarihanukiriye cyane kumerera nabi barya bose twatekereza ngo bakoze nabi ngo cyangwa bakoze ibyaha kandi bariya nta cyaha baba bafite bakundwa n'Imana. Today uyu munsi
we no longer judge. Kuva uyu munsi ntituzongera kubwira abantu ko bakoze icyaha ngo tubacire urubanza. Ngo nk'uko umupapa, like a loving father, nk'umupapa mwiza udakonda n'abana be, ngo natwe, ngo itorero ryacu ni ririni cyane, ngo mu buryo kuva uyu munsi ryemereye abagabo barongora abagabo n'abagabo n'abagore barongora abagore, turemeye nabo nibaze babe bene data, twemereye babandi bakuramo amada kuko nabo ni abantu, nibaze bayakuremo. Our church is big enough for heterosexuals, kumugabo n'umugore, for homosexuals, bariya barongorana bahuje ibitsina, for the pro-life, ni babandi bemera ko umuntu iyavutse iyakiri munda niho abo umuntu, and the pro-choice ni babandi bemera ko umuntu abo umuntu yamaze kuvuka. Ni ukuvuga ngo twishe umwana uri munda atarajya hanze si umuntu, niyo pro choice niko babita, niyo materime yabo. Ngo turemera bariya baba conservateur bariya bari ku mahame ya kera bayanga kuyavaho, nabo nibaze turabakiriye. Turemera aba liberal ni abantu bemera ko ikintu cyose ukoze ni cyiza, tu es libre de tout faire, abo nabo turabemera. Ngo kandi turemera n'abakomuniste ko nabo baza bakatoba muri twebwe. Abakomuniste ni abahakana Imana kwibaho, abo nabo ni abacu turabakiriye kuva uyu munsi. We all love and worship the same God. Twese nabo ni Imana imwe dusenga, ari abayemera n'abatayemera. Mbabwire uyu pape ni umujezuite. Njyewe umunsi ajyaho nahise mbona ibintu bihindutse, kuko abajezuite nibo bishe iyi si, reka mbivuge. Les Jesuites niwe bazanye Framason, niwe bazanye Illuminati na Rose Croix muri Vatican. Ibi rero c'était prévisible, umu Jesuite agiye kuri Vatican. Kandi aba Jesuite nibo igihe cyose ba assassinaga ba pape bazima, bakica ba pape bari bazima. Kuko le vrai pape ntibakundaga kuva muri ordre y'aba Jesuite, bagenderaga kuri doctrine no kwizera, ariko ntibaramaga igihe kini babakuraga. Arakomeza avuga ngo ibi birimo biravuga i Roma, aho Paulo yanditse rwa rwandiko n'abasome. Niyo mpamvu nababwiye ngo Paulo azutse uyu munsi akagira i Roma yarira ku mwana mutoya. Muri bimwe Pope yavuze sindarangiza, ngo byazanye noneho confusion mu mitwe y'abantu benshi, baravuga ngo yavuze ngo Imana na yerega ni Imana ihindagurika. God is a changing and evolving as we are. Ngo Imana nayo si Imana, ni Imana igenda ihindagurika nayo, kandi ni Imana ijyana n'ibihe biriho kuko natwe tugenda duhindagurika. Ibi mbabwira ni ibintu bigiye gushirwa muri kanonike, ni ukuvuga ngo bazaza babisoma mu mamisa hano hose bagiye kubyohereza. Bijya twavuga ngo Imana ntihinduka uko yari ejo n'uyu munsi n'ejo niko izahora, bigiye kuvaho nabyo birimo. God is a changing and evolving as we are. Imana irimo irahindagurika nayo ntizi byirimo, kuko ibihe bihinduka nayo niko igenda yikonforma n'ibi. Ubundi Imana ni Imana y'ibihe, iri hejuru y'ibihe, ariko noneho ahubwo iragengwa n'ibihe, niko bavuze. Ngo kuko ngo Imana iba muri twebwe, ngo kandi iba mu mitima yacu, niba twe duhindagurika rero iturimo nayo igomba guhindagurika. Iyo niyo logique bashize behind. Bibiliya ni igitabo cyiza, the Bible is a beautiful holy book. Ngo Bibiliya ni igitabo cyiza cyane, ngo ariko ngo ni igitabo cya kera kandi cy'imirimo ya kera.
ngo imirongo imwe yacyo muri cyo yara expire yatakaje igihe. Some passages are outdated. Donc yarenza amadate yara expire. Imirongo imwe ya Bibiliya ntigifite agaciro yavuyeho. Niyo mpamvu tugomba kuyikosora. Ngo imwe ndetse ngo ni imirongo itemerera gutolera abandi, intolerance na jugement. Ngo the time has come, ngo igihe kirageze ngo kugira ngo iyi mirongo tuyikosore yose. Ngo idahuye ngo n'ubutumwa bw'urukundo n'ukuri, ngo iyo yose tugomba kwiga uko tuyikura muri Bibiliya cyangwa tukayikosora. Ngo biciye muzo twebwe twumvikanye kandi twumvishe, kuva uyu munsi tugiye gutangira gusengera abagore kuba abakardino, ababishope ndetse abapadiri. Ngo ndetse ngo ndabyizigira mu minsi izaza, ngo iyi ntebe nicayeho imupope, ngo hazabaho umugore ari wicayeho, umugore yicaye ku ntebe hejuru ya Vatika. Ariko nibitangaje, Bibiliya iravuga ngo mbona umugore yicaye ku misozi irindwi. I Vatika i Roma ni umujyi ufite imisozi irindwi. Ibi birimo biruzuza ibyo byanditswe byavuze. Sinzi niba mwumva ibi bintu. Sinzi ko mubyumva uko mbyumva njyewe. Namwe murabyumva? Ngo reka ntiyazagira umuryango n'umwe ukingira abagore. Abagabo babashije kwinjiramo, mureka abagore nabo bawinjiremo. Yinjiye muri muvema y'abafeministe. Donc ni ibintu biteye ubwo. In addition, yongeye ikindi pape aravuga ngo ikicyo cyababaje abanyaburaya, of course, n'abanyamerika ndetse n'ababishop bamwe muri Afrika bareagisse, ndababwira reaction zabo. Ariko cyababaje ababisi bo bababaye, ibindi ibi byose mvuga babishimye, barimo barandika commentaire nyinshi ko voilà niwe église kiba église. Donc abantu barishimye cyane, majorita hanze. Yongeye kuvuga kubijyanye na racisme cyangwa se kuvangura moko. Yakondanye ivangura ry'amoko, aravuga ngo akubita ndetse no ku meza aho yarimo avugira muri Sembazelike hejuru, akubita ku meza cyane arakaye. Aravuga ngo birababaje kubona impunzi z'Abanyafurika ziza mu Buraya ariko zigahura n'Abafaransa n'Abaespanyole n'Abataliyane ndetse n'Abanyaburaya bafata amato, ubwato bubajyanye bakaburuha mu mazi, kandi aba nabo bararemwe n'Imana, twakabaretse ngo baze tubane nabo. Aba barimo baratereganwa nk'uko Mariya na Yosefu bimwe icumbi bafite akana Yesu cyangwa Yesu. Ngo ibi birababaje cyane kubona barimo bimira aba ba imigra b'Abanyafurika bazino bakabirukana. Ngo ibi biragaragaza ko nta rukundo rw'Imana bafite. Ngo none ubu tugiye mwumve, ngo abazongera gusubiza impunzi z'abanyamahanga hanze, aba imigra, ngo aba ngo bakabima ibyangombwa, impapuro zo kuba mu kiriya gihugu, ngo aba ngo barimo barahinduka umugongo wabo, barimo barawuhindukiza kugira ngo bataba abakristo nyakuri, ngo ntibabe abakurikira Kristo, ngo kuko racisme ngo ntabwo ari ubukristo bwuzuye. Ngo racisme ni ugusuzuguza umuntu, ngo iyo umuntu yayigize ngo aba a racist cast aside his humanity to become a beast. Ni ukuvuga ngo racisme cyangwa se ivangura ry'amoko ngo rishira iruhande kiremwa muntu, ngo ukamugira inyamaswa ngo cyangwa ukamugira dayimoni. Ngo icyo gihe ngo uyu muntu ukaba umwambitse Satani muri we, kandi ikibi cyose kikaba muri we. Abivuze ibi ngo abantu benshi bakomeye amashyi, ariko akomeza avuga ngo abisilamu
aba Hindu ari na madini akomeye ngo ndetse n'abanyafrika bemera imana za gakondo zabo ngo bose abo baremwe mu shusho y'Imana kandi n'abana b'Imana ngo kubanga no kubanga Imana no kwanga Imana kubasubizayo no gusubiza y'Imana ngo ndetse no kwirukana ubutumwa bwa Kristo ngo dusengera hose haba mu mashengero haba mu masinagogi haba muri moske haba muri mandire ngo ntacyo bivuze ngo aho bose dusenga Imana imwe kandi twese turabana b'Imana ngo twa bamwe bavuga ngo ni Imana abandi Yesu abandi bakayita Adonai abandi Allah abandi Krishna ngo twese ni Imana imwe dusenga y'urukundo ngo kukuri ngo ndashaka kukubemeza ko twese turaba Imana kandi dusenga Imana imwe. Ibi ni byavuye Vatika. Akomeza avuga ngo umuntu wese uzima aba banyamahanga gucumbika iwabo ngo akirukana aba banyafrika n'ababisilamu ngo tuzamukura muri membership ya Eglise no kuvuga membership tuzamukura mu gitabo cya Kiliziya mu muryango wa Kiliziya ngo ikindi ngo tuzakomeza twemera kwa babikoze roho zabo zizaba zihishwa ahantu mu mwiza kandi bazaba batewe na sekibi wa intolerance na racisme ngo Satani ubwe nditwemera ko ari Satani ni metaforo ni ikigereranyo. Ibi twabikuyeho Satani ntakiri Satani. Ngo Satan himself is a metaphor or a personification for the collective evils of mankind. Aravuga ngo ibibi abantu bakora byose some yabyo iyo bihuje nibyo twita Satani. Ngo ari kubundi Satani ntabaho. Ngo uyu munsi rero ibyo bibi turabibona muri racisme kwanga abantu intolerance kuvuga ngo uyu ntiwize ntiwemeranya n'imyizerere ye abapersecuta abantu kubwo idini ryabo abo bose abafangura abantu abo bose nibo twita shitani iyo niyo shitani ya mfete shitani zibaho nibyo bikorwa byabo. Ibi bintu yavuze byatangaje abantu bamwe basoma Bibiliya nkamu reka mbibarize gato ibi bintu hari ubishimye muri mwewe kamewe murumva hari ikibuze kinini c'est terrible umuntu wabashije kwiyopoza wenyine ni umukardinali wa Nigeria. Kardinali wa Nigeria yavuze ngo no ntibishoboka ibyo ariko abandi kugeza uyu munsi hari byo mwari mwumva bavuga hanze iyi raporo ya sose le 5 décembre yari kiri mu archive secrete ya Vatican ariko yasohotse kuko bagiye kubishyira hanze mubaye abambere babimenye ejo ni mubyumva hanze muzamenye ibibaye kuko bigiye gusohoka umva bakeye mu bakardinali hari icyo babashe kuvuga muri iyo konsile yabo kandi babyamaganye ni bakeye mu bantu bigaragaje ndetse bakora na statement kuko abandi babyangiraho ariko wasohotse akabivuga ni umukardinali wo muri Nigeria witwa Arinze sinzi nimba mumwibuka yashatse kuba na pape wo mu Nigeria uriya yavuze aya majambo yavuze ngo none se turacyakora iki niba ukuri kutakiri ukuri duhagaze kuki uyu munsi ukundi kuri kuri hehe niba ibyo twemeraga ko ari ukuri bivanyweho duhagaze kuki nicyo kibazo atangire yibaza what do we stand for if we declare that truth is relative. Niba ukuri noneho kugenda guhinduka ubu duhagaze kuki arimo ari
ndibaza icyo namabwiye ku cyumweru urufatiro urufatiro rwacu n'uruhe mwibuka ibintu bitanu nababwiye fondation kugira ngo ubashe kuba ugomba kuba ufite fondation niba iyi fondation ivanyweho haragiki c'est dommage yavuze rero ngo the contrary ngo njewe simpamanya nabo ngo ukuri kubaho kandi ukuri turagufite kandi ukuri kuturimo ibi byose bavuga ngo ni urukundo ni tolerance biriya ni ukubura identité iyo ufite identité nyakuri iyi ni lack of identity iyo umuntu yabuze identité ahinduka umuhomosexuel yabura identité kuko ari umugore agashaka kuba umugabo kuko ari umugabo agashaka iyi ni manque ya identité ariko si ukuri aravuga ngo I charge that Francis ngo iri jambo charge ni terme iri juridique avuga ngo ndamusomera ndamubwiza ukuri ntaryo ururimi Francis Pape ngo ndamubwira ko yabaye umuheretike heretike ni iki ni umuntu utagihagaze mu kuri he is a heretic ngo ndabivuga ko Francis uyu munsi yabaye umuheretike donc heresy ni umuntu wavuye mu kuri atagihagaze mu kuri ngo I charge donc I summon him ndamubwira ndacinyuma ko yabaye umuheretike akomeza avuga ngo and that he is not a valid pope ngo kubwizo mpamvu ntakiri mu pope uri valable atakaje agaciro arongera avuga ngo indeed Francis is no longer even a catholic ngo ntakiri n'umukatolike ntakiri pape muzima ntari mukuri ndetse si umukatolike ngo the seat of Saint Peter is vacant ngo iri ya ntebe yo muri kiliziya ya Petero iri Roma nta muntu gifite ni vacant la place est vacante ibi bintu ntugire birimo biravuga mu cardinal yaba ari gitwaza mu bamubyumvishe ngo uriya byenda nakunda katolike cyangwa no biravuga mu katolike cardinal wageze ku rwego rwa cardinal aravuga ngo kuva uyu munsi kuri we Vatican ntigifite umupapa kandi niwe wa kabiri ufite abakristo benshi ku isi baba katolike mu gihugu abambere ni muri Argentina cyangwa Brazil abafite abakatolike benshi ubu uyu ni wa kabiri Nigeria uyu ni urimo uvuga utavuga ngo kuri ya pasteli rwose yanga katolike si njyewe ni pape ni cardinal urimo uvuga nge nimo ndabasomera report hanyuma ntagereranya no mu Baroma ibyo Paul yavugaga aravuze ngo I'm now a sede vacantiste iri ni jambo sede vacantiste ndi umuntu utagifite igitwikiriwe singifite kuvertire ndi umuntu uyobowe n'umuntu utakiriho I should have become one long ago. Ngwimba narabibaye kuva kera. The Vatican has embraced ecumenism in the past. Ngo Vatican yatangiye kwiyegereza andi madini yose ndabyihorera. Ngo kuva mbere mba narabaye ukomeze batari ko ndihangana. But worse than that. Ngo ikibi kurushicyo. It has now embrace the moral relativism on abortion and homosexuality ngo biteye ubwoba ibintu morale ibintu n'umupagani atinya gukora katolike yabyemeye gukuramo amada no gushingira homosexual ibi birarenze at the same it is embracing moral absolutism in favor of illegal immigration and the culture genocide against Europe. Aravuga ngo ikindi kintu giteye ubwoba. Nuko
barimo bemera immigration iri illegale kandi na genocide culture ya genocide giye gukorerwa uburaya araza kwivuga ibi byo kuvuga ngo abantu mubare kure baje iburaya nahandi ntabwo ari byo kuko abantu bagira iwabo nizo nabigishije jo bundi kuri patriotism kujya kujiwa abandi wahajya kubera inyungu zigihe runaka ushaka gukora ibintu fulani ariko ufite iwanyu kuko yes iyo interaction culturelle ni nziza ariko kibavuye ngo ni mukingura imiryango buraya abirabura abanyafrika buzure no icyo yise rero culture genocide arabivugaho gato aravuga ngo in his most controversial statement muri declaration itandukanye ni ya pape yongeye kuvuga cardinal Arinze yavuze ngo Islam has overrun my own country but njewe Islam imaze kubika gutegeka igihugu cyanjye ni ikiganje ubu ngubu and now it threatens to overrun Europe ngo none Islam igiye kongera guhindura Europe uburaya nicyo cyari gitanda cy'ubukristo ariko uyu munsi hose huzuye za mosque arakomeza avuga ngo some parts of Nigeria now live under Islamic Sharia law ngo mu gihugu cyacu muri Nigeria ngo ama eta amwe ayobowe na ryategeko rya Sharia rimwe rivuga ngo umuntu nakora icyaha umute mu kuboko umugore ne niba musupusona bamutera amabuye birirwa bica abantu ibi bintu twebwe tuzi ibyo Islam irimo ikora iwacu Catholic ngo none ngo Catholic ntabwo rikiri idini noneho ryemerera abantu gukorera kwizera kwabo ku mugaragaro ngo babyanze aravuga ngo Francis is a fool to be a fool nik numusazi arimo arabwira pape ibi ntibyigeze bibaho nta padri ubaza spirie ntimubize ibintu bigeze kure aho mu cardinal avuga ngo pape we pape mwari muzi ko ari imana aho avuga ngo ni igicucu is a fool cyangwa se numusazi ni kijuju if he thinks that his liberal immigration policy will end well ngo ni igicucu niba ari matekereza ko kureka abanyamahanga bakinjira mu burayi uko bishakiye ngo bizarangira neza aravuga he has betrayed western civilization ngo il vient uyu aje gubitrayinga donc gutrahisa civilization y'iburayi Vatican City will one day become a giant mosque if things continue in Europe along their present course ngo munsi umwe muzitege muzabibona uri iri ya Vatican mureba izahinduka mosque ibi bintu nibikomeza kumera gutyi yamubwiye ibintu bikomeye cyane those in the west who ignore this truth do so at their own peril ngo abanyaburaya mwese mugiye kwirengagiza ibi bintu bizababarweho ubu niko bimeze iburayi ubu ngubu abisilamu nibo bakomeye iyo ubwiri amategeko yasohotse mu Bwongereza ngo nubwiriza umwisilamu agakizwa azakurega bagufunge ariko iyo umukristo abaye umwisilamu nta kibazo ni mu Bwongereza ubwongereza nibwo bwatwandikiye bibiliya ya mbere abisilamu bamereye nabo uburaya ubu baraza bakabyara uburyo bwose kuko we yemerewe kugira abagore bane batanu buri mugore wese abyara abana barindwi kandi abo barya iki baba bafite icyo bita ngo ni family nani social command allocation familiale donc nous kuva ko leta z'uburaya zigomba guhemba abo bana umuntu umwe abyara abana 36
leta ikamuhemba akabaho adakora ariko abanyaburaya bazungu barara bakora amataxe yabo akarya bari abantu barangiza hejuru y'ibyo bakinjiza ba parlementaire bakomeye nabandi yariya bababwira ngo idini ryacu ya Islamu nta tolerance mudufitiye none bagashiraho amategeko avuga ngo uzakora ku mwisilamu azabibazwa ubu ngubu ikibazo kiri mu France kubera ibyo amavoile communauté européenne yahagurutse ngo mugomba kubareka bakambara uko bashaka ni ibibazo bikomeye Vatican niba ivuze ibi niba ari ibikoze niyo twagiraga ituvugira buriya yageraga hanikaba ngo no gukuramo amadatu urabyanze kuko pape igituma agira imbaraga nuko afite na statut y'ubupresida rero iyo yandikiye abapresida bandi bo kwisi ngo twebwe turi na majorite kwisi ibi ntituvyemera bagabanyaga uwo muvuduko ariko noneho babivuyemo turagira gute aha rero narimo niyumvira ijoro ryose ibigiye kuba umuntu ashobora guprojeta deja ibibazo tugiye kugira bikomeye ngo yabivuze arakaye cyane ngo kandi ni ngufu nyinshi uyu mu bishop uyu mu kardinale arinze ngo aravuga ngo nta kibi kiriho abanyaburaya niba proteja imipaka yabo there is nothing wrong with European who want to protect their border nta kibazo kiriho the problem is that there is not enough border control and the immigration policies are far too lenient in Europe. Arava ikibazo gihari gusa ntibabasha gukontrola imipaka ariko bayikontrole na kibazo uri muntu wese agira ashiraho immigration umunyamahanga ntafa kwinjira uko ashatse no mwijuru hari immigration ugira ngo mwese muzajyamo nubwo pape yavuze ngo bazajya bose ntibishoboka uwanditswe mu gitabo cy'umwana w'intaba mu gitabo cy'ubugingo niyo visa wakiriye Yesu ugira ngo ibari mwo bavuga ni verite batashanga bazatangara cyane isi yose igiye mu muriro bizabatangaza cyane babesha abantu niba babwiza ukuri imana yanyibukije iduha ministère de la parole authentique imana yarambuye ngo bahaye ubu butumwa ministère de la parole mugende mwigishe ijambo ry'ukuri ngo mukosore amaherezi agiye kuzaza nibazaga iyo maherezi sinyumve uyu munsi nayabonye bifuka ko tugiye guhangana ibintu bigiye kuba ku mugaragaro why is it racist to desire to preserve one's own home ngwe si yo ni racisme umuntu abashije kurinda inzu ye why is it racist to want to preserve your own culture and the future for your people and your children ngwe se bishoboka gute ko ari racisme ishaka guproteja culture yawe nejo habana bawe hazaza have white people gone stupid today ese abazungu bahindutse stupid muri ibi bizi nizo arimo yibaza umva commentaire z'abisi bavuze this match is clear ibi byose noneho bibaye clear the catholic church has made a decision to rejoin humanity ngo katolike noneho yafashe decision yo kongera kubana n'abantu and to reject intolerance and extremism bahisemo noneho kurengera abantu no kuva mu extremisme bwabo ariko bavuza ka the church has lost a few narrow minded bigots ngo kakayira kabo kakenge kabo karebaga hari ya konyine bakavuyemo bibiri iravuga ngo inzira ijya mu ijuru ni nzira ya ni a narrow way kari ya kayira gafunganye bakavuyemo bagiye mu yihe nzira yagutse ngo babaye abagabo bahisemwe ibintu bizima
with reports of some small parishes and a few cardinals and the bishop defecting. Bamwe batangiye deja kwibaza aho bazajya, ama paruwasi amwe yamwe atangiye kwibaza niba agiye kuva muri Catholique. But Pope Francis has gained the friendship of the world. Ngowe yabashije kurekipera amitié y'isi. Bibiliya iravuga ngo nimuba inshuti z'abisi nimuzaba muri inshuti y'Imana. Pope Francis deserves praise for taking a human stand in defense of human rights and against bigotry. Pope Francois akwiriye gushimwa cyane kuko yahagaze mu kudefanda human rights ni agateka kazi na muntu hanyuma akarwanya twatwiyumviro dupfuye ibi muraza kubisanga mugende muri mu kinyamakuru cyitwa kuri online diversity chronicle donc diversity chronicle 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 nida nabivuga mu gifaransa chronicle CHRONICLE diversity chronicle mugende muri muri cyo kinyamakuru mwijire muri Google mwandike muri Google mwandike Vatican Council Third Vatican Council donc troisième conseil à Vatican mushobora no kwishyira muri Google cyangwa ukandika Diversity Chronicle hanyuma uraze gusangamo iyi article Hari reaction mufite? Message ni shoka. Ibintu birakomeye. Babandi mwavuga ngo nokuri ngo madini yose namwe mwabyumvishe none babibemereye kumugaragara ariko abandi mumenye rero ko ibintu bya ibintu byatangiye kwigaragaza ibintu byatangiye gutanga kulere yabyo neza voilà le monde soma ku murongo wa karindwi ndi hafi ndagira ngo iyi article ari nziza ko nyibaha kugira ngo muyumve ya nibyo hagomba kuba byihutirwa conseil abakozi b'Imana batandukanye baba Kristo aba evangelique abantu bakareba nabo ko bareagisa kuri iyi article ariko ndatekereza ko vuba bamwe batangira no kwandika bareagisa ndabandikiye mwese muri Roma mukuru umva ibyo Paul yababwiyaga n'Imana ndabandikiye mwese abari he Roma mukundwa n'Imana mwahamagariwe kuba abera mwahamagariwe kuba iki abera bahagaze mu muhamagaro wabo bayobye kabisa umuriro ndubaho satani ndabaho Adamu na Eva ntibabaho Bibiliya ndi ukuri ko ifite ibintu byataye igihe Imana ihora ihindagurika ayo ni ama principe na manani akomeye kre Imana igenda ihindagurika uko ibihe bijyana n'ibindi
ukuri ukuri naguhari nako kugenda guhinduka ndagira ngo mwumve aho aho niyo twari dushingiye kwizera kwacu twese ibi tutabigize isi ntiyahinduka ishamba umuntu nakora icyaha vuga no mubwira ati no no nta problem biri yakoze ni byiza cyane kandi Imana iramukunda azajya mu ijuru murumva twaba tukibaye aba na morale yonyine moralite yonyine iyo ukoze ikibi wumva nawe byanze nubwo udakijijwe wari wabona n'umupagane yari ubwo atinya no kunywa inzoga kandi arize yiguriye akumva afite agasoni kuko muri moralite ahantu mwarimu wabona umupagane warongoye agenda afatanye n'umugore utaruwe ku mugaragaro nabo hari akantu babikora bihishe kubera donc ibyo ni ibintu Imana yashyize mu mitima yacu yaba ari umupagani yaba ari inde kwemera ko Imana ikonda ni kibi ariko uyu munsi ntakonda nasi yari ngo Imana ni nyarukundo c'est terrible Yesu uyu munsi yahindutse kuri bamwe ntakiri wa mu Yesu tuzi ariko mbabwire bibiri imuvugaho muri Yohana 14 rimwe 14 Yohana rimwe 14 na utumwa bwiza bwa Yohana rimwe 14 kandi uwo jambo yihaye umubiri abana natwe kwitegereza ubwiza bwiwe n'ubwiza bumeze nk'ubw'umwana w'ikinege ava kwa se yuzuye ubuntu n'ukuri Yesu yuzuye ubuntu n'ukuri tahandi tuzakura ubuntu ni muri Yesu tahandi tuzabona ukuri ni muri Yesu nutemera Yesu nturi mukuri nutemera Yesu nta buntu ufite c'est clair c'est net 14 ku murongo wa gatandatu Yohana Yohana 14 ku murongo wa gatandatu avuga ngo Yesu aramubwira ati ni jewe nzira no kuri n'ubugingo nta ushika kuri data nta mujanye amen amen Yesu arabivuga neza ngo ni nge nzira ni nge ukuri ni nge ubugingo nta muntu wese uzibesha ngo agere mu ijuru atanciyemo yaba irihe dini waba ukora imirimo myiza wubaka abapfakazi n'imfubyi niba udaciye muri Yesu nta juru Yohana 3:15-18 uwizeye umwizeye ntazotsindwa n'urubanza ariko utamwizeye aramaze gutsindwa kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege amen amen uwizeye Yesu nta rubanza zacirwa ariko utamwizeye byararangiye keretse amwizeye ni urubanza ruvaho ibintu rero byo kubeshana beshana ntibiriho wizeye Yesu nta rubanza ufite kiwizeye Yesu wamaze gucirwa witeka igitabo cya mbere cy'Abakorinto igice cya kabiri ku murongo wa kabiri Abakorinto ba mbere igice cya kabiri n'umurongo wa kabiri avuga ngo ugeze ku wa gatanu kuko nagabiye kutagira icyo menya muri mwebwe kuko nagabiye kutagira ikindi menya muri mwebwe cyangwa mbamenyesha atari Yesu Kristo we yabambwe nta wundi muntu naje kubabwira uretse Yesu Kristo wabambwe ariko nabana namwe mfite intege nke ndi n'ubwoba mpinda agashitsi kenshi imyugo yanje imvugo yanje n'ukwigisha kwanje ntivyarimo amajambo y'ubwenge yo kwemeza abantu ariko yaserukamo mpemu n'ubushobozi kugira ngo ukwizera kwanyu
ntiguhagarare mu bwenge bw'abantu ariko guhagarare mu bushobozi bw'Imana. Biragaragara ko ibi bintu birimo bikorwa umwuka wera ntagikorana n'abantu, ahubwo abantu bashize ubwenge bwabo imbere abaribwo bakora. Intumwa Paul aravuga gese mu Buraya, ageze mu Buraya mu Bugiriki aravuga ngo nji wanyu nagambiriye kutabigisha ikindi keretse Yesu wenyine w'abami, kugira ngo ibyo mbabwiriza bitume muhagarara ku rufatiro rwo kwizera. Sinaje mbabwira ibindi ubwenge bwanjye no gukomera kwanjye, no, ngo naje mbabwira gusa Yesu, kugira ngo kwizera kwanyu kudahagarara ku bwenge bw'abantu, kuri filozofi z'abantu, ngo ahubwe guhagarare mu nkomezi z'Imana. Igice cya gatatu ku murongo wa cumi, igitabo cy'Abakorinto ba mbere, aravuga ngo nuko nkuko nahawe ubuntu n'Imana, nashizeho itanguriro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge. Kuko nahawe ubuntu n'Imana, nabaye umwubatsi ushyiraho urufatiro rukomeye, ubundi yubaka ko. Ariko umuntu wese niyiyubare uko yubaka ko. Kuri urwo rufatiro wiyubara ibyo ugiye kuhubaka. Cumi n'umwe. Kuko irindi tanguriro ata muntu ashobora kurishyira ko atari ryashyizwe ko, ni ryo Yesu Kristo. Haleluya. Ngo nta rindi tanguriro, nta yindi fatiro, nta yindi fondema abantu bazashyiraho ngo atari Yesu gusa. Ngo nta kindi abantu bazashyiraho. Ikintu cyose kidafite fondasiyo nka Yesu uzagihunga. Nujya gusenga ahantu hose Yesu atari we fondasiyo wacu, uzahunge. Uzaburi mu kinyoma, kuko abantu bashobora kwibaza n'ibyo bibazo, ibibazo byinshi. Narimo ntekereza ibibazo abantu bagiye kwibaza ngo se none turamenye idini ry'ukuri ariri. Idini ry'ukuri ni rifite urufatiro ruzima. Amen. Fondasiyo nzima ni Yesu. Amen. Ngo nta rundi rufatiro tugomba kubakiraho uretse Yesu. Mwiteguye kubakira kuri Yesu. Mwe abantu mwe, niba mushaka kubaho amahoro, nimwubakire kuri Yesu. Amen. Niba mushaka ko dukomera kandi tujye imbere, twubakire kuri Yesu. Jesus. Komeza. Komeza, komeza. Ku murongo wa 12. 12 ngo ariko iryo tanguriro umuntu ni yaryubakisha ko izahabo. Iryo tanguriro, cyo tanguriro, hari abantu baryubakisha ibikoresho bitandukanye, izahabo. Cyanki feza. Ifeza. Cyanki amabuye y'igiciro. Amabuye y'igiciro cyinshi. Cyanki ibiti. Cyanki ibiti. Cyanki ubwatsi. Cyanki ubwatsi. Cyanki ibishakashaka. Cyanki ibishakashaka. Igikorwa cy'umuntu wese kizoseruka. Igikorwa cy'umuntu wese kizogira gute? Kizoseruka, wa munsi uzogiserura kuko uzohishuranwa n'umuriro, kandi igikorwa cy'umuntu wese uwo muriro uzokigeza ico kirimo. Igikorwa cy'umuntu ico yubatse kuri iryo tanguriro nicyarama azohabwa ingero, igikorwa cy'umuntu nicyasha azobura ingero, yamara ubwiwe azokira ariko nkokowe mu muriro. Aricyo Paul avuga, aravuga imyizerere n'imyimerere abantu bafite, ariko kandi akavuga n'imirimo abantu bashiraho. Iyi mirimo tuvuga ngo abantu bakoze neza, abagizi ba neza bafasha abantu, ngo ikintu cyose kitahagaze ku rufatiro ntacyo kivuze. Ngo ariko iyo wahereye ku rufatiro Yesu akabaho, yewe nubwo wakora duke, nubwo wakora twinshi, Imana izakwibuka, kuko ibintu bihagaze kuri fondasiyo. Ariko iyo urimo wubakira iruhande rwa fondasiyo, ibyo uzubaka byose bizaba ubusa. Uzaba wubatse ku musenyi. Igihe kirageze ngo twongere tuvuge Yesu cyane kuruta uko twamuvugaga, kuko ntagifite abamuvugira, barimo barababuza bamuvugiraga. Nimuhaguruke mube ibyabona, mubwire abantu ko Yesu akiza, mubwire abantu ibihe turimo, kandi icyo uvuga cyose urangize uvuze Yesu. Nusya hano ugasenga urangize uvuge mu izina rikomeye risumba yandi yose ryahawe isi n'ijuru rya Yesu. Urangize ari amavokabulaire aremereye nk'ayo. Iri sengesho ndarisavye mu izina
ry'amazina sumba amazina yababanje kubaho nabazaba mwizina risumba abategetsi n'abakomeye b'iyisi mwizina ritazongera kuboneka handi hose mwizina riri hejuru mwijuru no kwisi ari ryo izina tuvuga ryitwa Yesu Kristo amen kugira ngo rudacyaga kuzumva byumve En fait, izinyigisho ni inyigisho ry'idindi bita New Age. Nouvelle Age, New Age, ni ifite izi théories zose. Biratangaje. Icyamba ubuyobozi bw'ishengero rya Katolike mu Burundi rwitandukanye ni declaration y'i Vatican icyamba ngo ubuyobozi bw'ishengero rya Katolike ry'u Rwanda bitandukanye ni declaration y'i Vatican nkuko u Rwanda rwahagurutse muri Anglican mu bihugu byari biteranye Archbishop Colin aravuga ngo twe ntituzaba homosexuel u Rwanda urahaguruka rurataha ibindi bihugu byanumiye biraceceka batash igice kinini cyo muri etazine kiza gusaba sukuvere kuyoborwa n'u Rwanda cy'abangirika baraza ngo Archbishop Coline mutuyobore kuva uyu munsi province ya etazine yari yo mu majyepfo za Atlanta gukomeza tuzadutanga raporo i Rwanda kuko biriya nitwabyemeye ndega ngo namwe Burundi mwarabyanze mwarabivuze ku mugaragaro eh bara ntibavuze muri nane kuko Coline yahoraga hanganye buri munsi yandikwa mu nyamakuru abandi aravugira hariya mu nama ariko ntibashobore kudeklara bibaho nabyo Martin Luther King Jr. yaravuze ngo simbabazwa n'abantuka mbabazwa n'abankunda bakeceka iyo umuntu acecetse nicyo kibazo guceceka n'ukwemezanya n'ikibi ibi bintu usomye ndagira ngo mbabwire ko bikomeye kimumbone mumbabarire mbibabwire kimumbone ndi hano i Burundi ndi muri dero ukomeye kwisi ibimba bw'iyi umunsi birara muri Vatican nubwo ndi pasteri wa Yohana ariko inzego zikomeye z'iyisinzi nzibamo ndazizi nta muntu ufite influence nk'iyo mfite kuri yisi wasome ibindi imbere ya ariko ntitugomba guceceka bakoze kuri Yesu wacu icyakabiri ntitugomba guceceka bakoze kuri Bibiliya yacu kuko imyaka gitwaza yose nagize mu mana ibi bitariho je perdi monta natakaje umwanya wanjye mba narize ibyo gutwara indege no kuzikanika cyangwa se ngakomeza ubu agronome ako je tu abandone kuko narizi kwibe ari byo kuri niba uyu munsi umuntu twubashe avuga ngo sukuri je suis déçu sinareka kubivuga ariko ndababwira ko ari risk ikomeye wewe ubivuze nta kibazo hari abantu bavuga ibintu ntibyumvikane hari uvuga gato gusa kuko mu matorero yacu yose haba harimo abaje b'abayisilamu n'abakiriziya baje kumva ibyo tuvuga ndagira ngo mubyumve pape wanyu ya dekonye mwe muza kumva ibyo tuvuga pape wanyu ya dekonye twumvikana simvuga ku idini katolike rya dekonye pape wanyu riyoboye n'abayobozi ba dekonye kuko katolike harimo umugeni wa Kristo kandi bizera Yesu
harimo abantu bakijijwe bizera imana bafite umugeni wa Kristo ariko pape wanyu yakoze ibara kuvuga ngo bibiliya dukuremo amaverisha shaje atajyana n'igihe ni yihe imprimeri yindi zongera gukorwa bibiliya yaravuze ngo uzongera muri iki gitabo cyangwa akagabanya ngo nange nzagabanya imyaka ye niko bibirivuga mu byahishuriwe kanya ndi buje kwandikira abayobozi ntekereza bari kuri yinani bari mu muri cercle y'abakristo hijya no ino kwisi mbabaza point de vue yabo kugira ngo turebe icyakorwa turebe icyo abakristo uyu munsi duhagaze icyo twakora ese turemera abakristo bacu bemera ibi kibishoboka kibishoboka tugomba kongera kugira ishyaka ry'Imana aho bibiri ivuga ngo ishyaka ry'inzu yaserira muri iyi tugomba kugira ishyaka ya Yesu Kristo ndangiza abavandimwe ndagira ngo mbibutse ko uyu Yesu yaje mu mubiri ariko akora ibikorwa by'umwuka Yesu uyu uturimo ashobora gutuma tuvuga dushize amanga tudatinya tukamamaza ubutumwa hirya no hino Yesu tubabwira ni Yesu ukomeye Imana ishimwe cyane amen amen ndaza gusaba timu yacu hano ariko message yanditswe mu cyongereza sizi ko mwayimenya baze kubohereza kuri SMS zanyu iri ya link yanditswe iyi message kugira ngo muyimenye zanditswe mu cyongereza mwareba bazi gusobanura neza birashoboka ko yaba nasobanura no mu gifaransa sindabimenye ariko ndaza kwiba kugira ngo baze kwibohereza ku ma SMS yanyu mu babohereze gusa site aho muyikura Imana ibaho umugisha. Turabifuriza noheli nziza. Turabifuriza umwaka mwiza. Muzabane n'Imana. Imana izabagirie neza. Imana izabashoboze. Ariko mumenye ko turinjira mu minsi mibi ikomeye cyane. Aho abana b'Imana bagomba guhaguruka bagafata iyi misozi. Kuko nitutayifata abandi bazayidufatira. Tugomba kuba bagresera aho turi hose. Haba ku kazi ibyo ukoramo ugaragaza uriwe. Haba mu rugo aho uri ugaragaza uriwe. Haba iwanya aho ugaragaza uriwe. Iyi misozi tuyihagurukire mu izina rya Yesu. Imana ibampere umugisha kandi Imana ibagirie neza. Muhaguruke dushime Imana kandi duhimbaze Imana. Wa kuabudiwa na kupewa sifa ni wewe Yesu tu. Reka tuimbe ukaririmbo hanyuma duklotire. Jesus. Wa kuabudiwa wa kuheshimi Wow.